Mana data wa twese, Mana y'u Rwanda, turagushimye ko waturinze kuva tuvutse kugeza uyu munsi tugihumeka umwuka waduhaye, ushimwe iteka ryose. U Rwanda warurinze kuva umunsi uruha umugiramana warwo mukuru ari we Gihanga Ngoma Ijana, warakoze ushimwe iteka ryose. Mana y'u Rwanda kandi Mana ikomeye, waremye isi n'isanzure, ushyiramo buri kimwe cyose cyo kubahisha no kumenyekanisha izina ryawe n'imbaraga zawe. Mu mutima wanjye ndemera ko ndi umunyabyaha, kandi imbere yawe ndi mubi kurusha ababi bose. Ndagusabye umbabarire ibyaha byanjye byose, unyeze untunganye kugira ngo mboneke imbere yawe nejejwe, kandi mboneke imbere yawe ndi uwo wishimira. Nuko rero Mana y'u Rwanda, kubw'impuhwe n'imbabazi zawe, nizeye ko umaze kumbabarira. Kubw'ibyo mbumbuye akanwa, nshyize ijwi hejuru ngusaba, kuko nizeye ko unteze amatwi. Ni weho Mana washatse ko ntangira urugendo rwo kuvuga ubutumwa mu buryo bwa gakondo yacu nk'Abanyarwanda. Ndakwinginze umfashe gusobanura buri kimwe, kandi nsabiye Abanyarwanda bose, abari mu Rwanda n'abari mu mahanga, kugira ngo basobanukirwe na buri kimwe cyose Mana. Basobanukirwe ko kukwemera, kukwizera no kugusengera mu muco wacu gakondo w'Abanyarwanda atari ugusenga ibigirwamana nk'uko abanyamahanga bagiye babitubeshya. Urakoze ubwo ubyumvise, ushimwe nanone iteka ryose Mana. Inshuti bavandimwe, nshimishijwe no kugira ngo tuganire ku rubuga rw'ibitekerezo nahisemo gufungura rwitwa Umuhinza TV. Urubuga rw'ibitekerezo natekereje inshuro nyinshi cyane kubikora, ariko ku bushake bw'Imana y'u Rwanda igihe cyari iki ngiki. Ubwo rero uyu munsi nashatse kugira ngo iki gikorwa tugitangire. Ni igikorwa kizakomeza mu gihe kirekire, ntazi uko kireshya keretse Imana y'u Rwanda yonyine niyo ibizi, kuko ni nayo mpamya ko ari nayo yabiteguye ikabicisha kuri njyewe. Nitwa Bariyanga wa Zirarushya wa Nyamuhira, Nyamuhira wa Nsekuye, Nsekuye wa Bukangano, Bukangano wa Rukara, Rukara wa Tende, Tende wa Rukobora, wakoboraga agati kagahinduka ingoma. Nkaba umuhinza mu bahinza bo mu gisekuru cy'iwacu. Mu itangiriro ndashaka ko tuganira ku nsanganyamatsiko igira iti kwemera Imana no kwizera Imana by'Abanyarwanda mu myaka yo hambere y'umwaduko w'abazungu no mu myaka yo hanyuma y'umwaduko w'abazungu. Tukabiganirira hamwe, tukareba uko byari bimeze. Mu by'ukuri rero bavandimwe, twese tuzi neza ko umuntu mu buzima bwe agira ibyo yemera nk'ibimurusha imbaraga, akagira n'ibyo yemera arusha imbaraga. Ariko uretse ibyo ngibyo
ubundi umuntu uwo ari we wese azi ko Imana ibaho. Nk'abanyarwanda rero mu gihe cyo hambere, mbere y'umwaduko w'abazungu, abanyarwanda bari basanzwe bazi Imana, bayemera ndetse banayizera. Aho ngaho rero twakwibaza ngo ese Imana abanyarwanda bizeraga yari iyihe? Twagiye twumva habaho ibyo bita ibigirwamana. Ibigirwamana nabyo bikabamo amoko menshi. Hari ibigirwamana by'ibibumbano, hari ibigirwamana by'ibishushanyo, yewe hari n'ibyo bajya bakora mu mashusho. Ibyo byose hari abantu bo mu mashyanga atandukanye cyangwa mu bihugu bitandukanye babyizera, bakanabisenga, yewe bakanabyemera. Ariko icyo mpamya, mu Rwanda rwo hambere, ni ukuvuga ngo mu basokuruza bacu b'ibihe byashize, nuko ibyo byose batabikoraga. Ibyo byose ntabwo babikoraga, ntabwo basengaga ibishushanyo, ntabwo basengaga ibigirwamana bibajwe, yewe nta nubwo basengaga ibibumbano. Ahubwo bari bafite Imana imwe, bayizera mu buryo bumwe, banayisenga mu buryo bumwe, ndetse yewe banayisenga no mu rurimi rumwe. Yo nta yindi, ni Imana isumba byose, ni Imana yaremye isi n'isanzure, niyo Mana. Ndetse abanyarwanda bagiraga umwihariko wo kuyita Imana y'u Rwanda. Aho ngaho rero niho nagira ngo dushinge agati cyane, kuko ibiganiro byacu bizibanda kuri iyo ngingo, cyangwa se kuri iryo jambo, cyangwa se kuri iyo nyito ivuga ngo Imana y'u Rwanda. Imana y'u Rwanda wabivuga inshuro nyinshi, ni iby'igiciro kubivuga, kuko ni umugayo, yewe sinabyiza kubyibagirwa. Imana y'u Rwanda rero, abanyarwanda bo hambere, guturuka ku basokuruza bacu ba kera bo mu myaka yashize, dufatiye nko kuri Gihanga Ngoma Ijana wahanze u Rwanda, kugera uko itonde ry'abami ryose ryakurikiranye, kugeza mu gihe cy'umwaduko w'abazungu, bose basengaga Imana y'u Rwanda, bakayisenga mu buryo bumwe, mu rurimi rumwe, ndetse bakabihuza n'umuco umwe w'igihugu cyacu cy'u Rwanda. Uyu munsi ni umunsi wa mbere nifuje kugira ngo dufungure uru rubuga rw'ibitekerezo twise Umuhinza TV. Tuzagenda dusobanukirwa byinshi, tuzasobanukirwa uburyo Imana y'u Rwanda abanyarwanda bayizeraga, bakayisenga, ndetse ikanabafasha, ikanabarengera mu bintu byinshi, harimo nk'intambara zagiye zibaho, harimo ibyorezo byagiye bitera mu Rwanda, n'ibindi byinshi byagiye byugariza u Rwanda, ariko Imana y'u Rwanda igatabara abanyarwanda nk'abana bayo. Ubwo rero ndifuza ko abantu muzajya mukurikira ibiganiro,
nkajya mutanga n'ibitekerezo, ariko kandi iyi YouTube channel ni iyanjye namwe, ntabwo ari iyanjye gusa. Ndifuza ko twazaganira byinshi, tukungurana ibitekerezo kugira ngo tumenye aho kwizera Imana no kwemera Imana by'Abanyarwanda mbere y'umwaduko w'abazungu na nyuma yaho tubisanishe, turebe niba hari icyo kwaduka kw'abazungu byaduhombeje, turebe niba twanakigaruriza, cyangwa se turebe uburyo basogokuruza bacu bari babanye n'Imana y'u Rwanda ikarema ibintu byose biri mu isi n'ibiri mu isanzure, ari ibyoroheje, ari ibikomeye, yewe ari ibitinyitse n'ibiciriritse, byose niyo yabiremye. Murakoze, naho ubutaha mu kiganiro gikurikiraho. Imana y'u Rwanda ibane namwe.